Hello, hello guys, nizere ko mumeze neza. Uyu munsi rero nifuje kubasangiza ka vlog, ahangaha nari ndi kujya kwa muganga, be wanjye yari yarwaye. Uri kumva, urabona rero aha byari mu gitondo, ndimo nihuta njya kumureba, nyine nari ngeze mu nyubako nyine ibitaro birimo, ndimo nzamuka njya kumureba. Guys, hari ama esikariye menshi, ni ukurwana nayo koko, ni ukurwana nayo. Uri kubona nari ndimo kwahagira, aha rero nari ngeze ku muryango w'icyumba arimo. Twaragiye nyine turaganira, mubaza uko amerewe, dufata utuvidewo kuri TikTok, uri kubibona, mwitaho ndamuganiriza kugira ngo ataza kuguma kwitekerezaho akagira ikibazo. Nyine twikorera utuvidewo turi funny guys, namwe muri kubibona, duseka, ndamubyutsa tujya hanze nabwo dukora akavidewo. Ahangaha nari ndimo musereza mubwira ngo aka gakanzu wambaye ni keza. Namwe muri kubibona guys, hari ukuntu nyine iyo bamaze kugukorera aka operation baguha ikanzu, niko yari yambaye muri kubibona, no ku kuboko hamwe baba banyujije imiti, gusa nyine iyo turi kumwe nta rungu rihari hari, muri kubibona, ndimo muganiriza. Hano rero nari ndimo njya kureba umukobwa wanjye, yari aje kunsura, wa wundi imbere Metron nyine muramuzi. Muraje mumubone hano, yari aje kundeba, ndavuga ngo musanganire, nguwo. Nagiye kumureba n'amakamera nyine kuko nari napanze gukora vlog, twanasuhuranyije turi kuri kamera, muri kumubona. Umukobwa wanjye ni mwiza guys, you see. Hano rero be wanjye arimo yifata utuvidewo agira ate, turaza hano. Umukobwa wanjye nari namaze kumwakira, twicaye turi kuganira, muri kubibona. Inkuru ziba zabaye nyinshi guys, duhora dukumburanye. Ubwo rero ibintu be wanjye nawe ntago njya mumenyera, muramubonye afite hariya tripod. Hanyuma rero ahangaha umukobwa wanjye nari muherekeje, twari tumujyanye tumanuka tujya kuri parking nyine aho yari yaparitse, tumuherekeje. Aha rero uri kubona, uraje ubone turi guseka, uri kubona umurwayi wanjye ukuntu agenda akubagana, twari turi kumusereza ukuntu agenda akubagana kandi arwaye, ibyo twari turi kuvuga buri kwibona. Rero iyo turi kumwe twese haba hahiye, nta murwayi ntaki, mva twese nyine muri kubibona, tuba turimo twiterera slang. Uri kubibona, hano twari tumuherekeje nyine turi kumanuka, n'umurwayi aravuga ati guys ntabwo muri bunsige, turajyana. Aha rero twari turi kumanuka kuko hano yari ari byari biri muri floor ya kabiri nyine. Ahangaha twari turimo tumanuka tumuherekeje agiye, tugeze hasi bavuga ati nta kuntu twabura kwifata akavidewo ka snap, turasinapinga. Ari kubibona, barambwira ngo nimveho ab'inyinya nabo bakorane. Murabibonye guys, baba bandishije umuhara. Aha rero twari tukimanuka, yari ari hejuru, twari turi kumanuka twerekera hasi, twari twitwaje n'impapuro sheri niwe uzifite ngo duhite tujya kugira dusezere, twendaga gutaha. Ubwo rero guys muri kubibona, ntabwo nkisiga udukoresho two gufata amashusho cyangwa amajwi. Aha rero muri kubona impapuro, twari tumaze gusezeza umurwayi wanjye, muri kubibona yari yarembye nyine, ariko ak'ubugabo ntikabura yihagararaho koko. Gahunda zose nabaga ndi kumwe nawe nta gusigara guys, kandi ubwo ngo nayo nagiye ngiye kumufasha kugira ngo mwiteho mukeyaringe, ariko ahantu hose tuba turi kumwe. Uri kubibona, yarambwira ati ntabwo uri bunsige ku buriri pe, turajyana. Nyine biragaragara ko twari turimo tuvayo tuzamuka, dusoje nyine kubarisha, turi kwerekera muri room yacu ngo twitegure, hanyuma tuze kwerekera nyine mu rugo.
guys mba narebye nyine nkabona ntabwo nabicisha irungu, muri abantu banjye, ntabwo nakwihererana nyine, nababwiye ko akantu ku kandi nyine muri buri nguni amakuru yose nzajya nyabahera ku gihe. So guys hano rero muri kubibona twari turimo gutaha twerekera mu rugo, amasaha yaradufashe nyine dutaha bwije, urabona ko bwari bwahumanye. Aha nk'uko rero abashuti banjye ba hafi murabizi sinjya nsigana n'ifoto n'utuvideos muri kubibona Ethan muramubonye, nuko ntago nabahereza, twari turimo gutaha ndavuga nti ntabwo ndi bugende ndi bored nyine ndi bubereke n'uko imihanda ihagaze, muri kubibona aha ni mu nzira nyine twerekera home, na Sheri nyine yari irimo koroherwamo, twari twishimye mvuga nti ubwo nibura